Mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV ni umwanya w'ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi mu karere ka Bugesera aho tuganira n'umuhinzi Berchimas mugabo uhinga ubuhinzi bwiganjemo imbuto. Nge ni Fulgence Hakizuwera. Umusaza mugabo Berchimas ku myaka ye ikebaka 80 akora ubuhinzi mu kagari kambyo mu murenge wa Mayange ho mu karere ka Bugesera. Umurimo avuga ko yishimira amaze imyaka myinshi abikora. Avuga ko mbere yabikoraga ku buryo bworoheje buvangavanze wiyita ubwa kajagari. Icyo gihe ngo nta buryo bunoze bwari ho mu mihingire kuko atari yanakamenye ko umuntu ashobora guhinga imbuto nyuma ngo hari umushinga waje kubimufashamo. Bituma abona ko ubuhinzi bw'imbuto bushobora kumubeshaho kandi bukamuteza imbere. Atangira ubwo abukora none ngo bumugejeje mu zabukuru atagize icyo yifuza cyamutunga ngo akibure. Mugabo Berchimas, nkaba nkunda umurimo w'ubuhinzi. Kuva na kera kose nakundaga guhinga, nakoze imirimo inyuranye, ariko nyuma y'iyo mirimo nafataga isuka nkajya guhinga. Ni ibintu byangiyemo kuva kera. Na nubu ntambaraga afite ariko mfata isuka ngahinga. Ni ibintu bintunze bifite akamaro kanini cyane. Nakoranye na mirimo n'umushingamirimo n'iyo mu bundi twahingaga by'akajagari, tuhinga ibijumba, ibishyimbo, ibintu nk'ibyo, ariko ibyo guhinga imbuto ntitwari tubizi. Tuzi amahirwe mu mushingamirimo n'iyo mu ni washoboye kudufasha ukatwohereza imbuto tugahinga byose imbuto zinyuranye z'amoko menshi. Tubikesha mirini yuma bimwe byo rero kubibereka ari haruguru baduhaye n'amazi ubudakoresha amazi ntagiye mpagara mba ntahinga igihe cyose mba mpinga igihe cyose no mu mpeshi mba mpinga ngahinga bikuranye n'amazi mfite nyine na n'ikidamu mfite hariya mpinga pita ariko sinjya mpagarara. Murimo umwe ni imyembe, undi ni ibinyomoro, undi ni za fiye insina za kijyambere biranyuranye mbese kikamuzengutse mukabyirebera. Igifenesi ni kimwe mu bihingwa bitamenyerewe n'abantu benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda, ariko nanone ni igihingwa gifite amateka maremare kuko kidahinzwe vuba. Iki ngiki mureba uyu musaza Berchimas avuga amaze igihe kinini agihinze, avuga ko kera neza kubera ko ngo mu mwaka iyo cyeze gishobora kwera ibitari hasi ya 20 kandi akabasha kubigurisha ku mafaranga nayo atari hasi y'igihumbi. Bivuze ngo uramutse wabihinze kandi ukabyitaho neza ushobora kubona umusaruro kuko kimara igihe kirekire kitari cyasaza. Iki ni igifenesi, bakita igifenesi, kitanga umusaruro kandi kiraryohera cyane no ku buzima kigatunga ubuzima neza. Ubura ntikirera ariko ubundi kera rimwe mu mwaka kikera byinshi, buriya biba bihumbitseho byinshi uretse ko gitangiye guhundurura dar bisaruro birarangira. Kirero ni cyiza cyane, ni igiti cyiza cyane, gitanga umusaruro ku buryo ikibuto kimwe ntiburisha 1500. Nkano havamo ibibuto nk'icumi 20 n'ibyo amafaranga akaza nkabona ikintunga. Nk'ubu kirahunduruye kizongera kwera na n'undi mwaka iki gihe. Abaturage baragifana cyane, baragifana igihe iyo cyeze bahora barekereje ko cyakwera bakakorera asarura. Kikaba umusaruro rero nyine kiba 1500 ikibuto kimwe. Iyo ugakora n'ibuto bishoboye kweraho ntabwo washobora kubara umubare wabyo. Kirushya cyane kurushya kandi ugitera mu gisimu kirekire muri metero nka 20 ndetse bishobotse 10 metero 10
kukiranye te aho navanye cyondo nabumbije nabimbisha amatafari yo kubakiza hari hasi cyane none kisumu kimaze kuzura nera mu kirakibuto uburambe bwacyo kuva nyiteye nyine hashize nk'imyaka irenga 10 kera nyine mu myaka nk'ibiri ugiteye kigatangira kikaje kigakera buri mwaka abo gisazi ikintu kirasaza rwose kiruma kira kinini kiruma hanyuma kikazashibuka ibindi nabyo bikazera bityo kibinda bisimburanye igifenesi gifite umumaro munini ku buzima bw'umuntu kuko cyongerera umubiri imbaraga kikarinda kanseri kigatuma amaraso ndetse n'uruhu bikora neza kirinda kandi umuvuduko ukabije w'amaraso kirinda kugabanyuka kw'amaraso ndetse kigafasha no mwigogorwa biraguye ngo umugabo Berchimas abashe kumenya agaciro k'ibyo asarura mu mafaranga bitewe ahanini naho ubu buhinzi buherereye nguko abonye ifaranga niko ahita arikoresha gusa ngo biramutunga agasagurira n'abaturage baza kumugurira umunsi ku munsi kimwe mu bimugaragariza ko ubu buhinzi bumubeshejeho mu buzima bwe bwa buri munsi urebye nkatwe abaturage kugira ngo ntabwo dushobora gukurikira riraza ukarigura umunyu ryaza ukarigura amavuta ryaza ukarigura isabune ryaza ukarigura peteroli ibintu nk'ibyo ntabwo rero dushobora kubara ntabwo akurikira kantu ningana dodo za 50 ntabwo ashobora kubara rero ngo za agaciro kabyo umusaruro wabyo uki wakugejejeho uretse gusa ko biba bigutunze kandi ugasagura isoko abaturage hano bakunda kuza kubigura hano kugira ngo nabo bamererwe neza Mugabo Berchimas umuhinzi utuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange ho mu kagari kambyo aravuga zimwe mu mbogamizi ahura nazo zituma ubu buhinzi bwe butagira kuri hashoboka ngo biramugora kubona inyongera musaruro kuko imbuto ahinga zose zikenera imiti ndetse ikaba inahinze kuri we ikindi ngo ntabona isoko avuga ko abaturage baza bakamuhinda bakurikije nabo uko bamureba ko nta soko afite yagemuraho uretse kubibahereza uyu muhinzi kandi avuga ko ibigo by'imari by'umwihariko imirenge sako nka bimwe mu byegereye abaturage kandi batezeho kwiteza imbere ngo ntanguzanyo bimuha kandi aba yashuyemo amafaranga nyamara avuga ko baje bakareba ubushobozi afite bagendeye ku buhinzi bwe batagakwiriye kugira impungenge ngo kuko yajya yishyura ayo akuye muri ubu buhinzi uretse byo ingora duhura nazo kubyo umusaruro wacu tatugira kamaro nuko tutabona intuzo imiti imbuto mfite zose zigomba imiti kandi imiti henze tukabura rero uko twayibona n'amafaranga make kandi bigura menshi izo nizo ngora duhura nazo zituma tutabona n'umusaruro ushobotse ikindi ingora izi ngora zindi duhura nazo nuko tubura isoko nk'ubu imyembe nejeje ni Kigali bazakugura umwe ukagura ijana kandi ubu ikiro cyagombye kugura nibura igihumbi ubwo urumva nta soko tugira ni abaturage gusa baza bakaduhenda nyine bakurikiza ubushobozi bwacu nta soko tubona rero n'imiti izogora dukunze guhura nazo imiti irahenda hanyuma tukabura amafaranga tukabura ubushobozi bwo kuyigura icyo twabonye cyo twiyegeze biriya bya sako biriya zira za banki sako n'ibiki byose ntabwo tuzi ntabwo biteye ku byacu batuguriza rwose ko ikwiye ngujije gatatu kose bakandi masinzi uko bayatanga rero baraza bakirebera ingwate yabo ingwate bamara kuyibona ngo ukorana nabo noneho gukorana nabo ni kubitsa ukabikuza ibi bikorwa kandi bintwara amafaranga ntabwo waba utanga amafaranga ngo ukoreshe ibikorwa hanyuma niwe kujya kubitsa muri banki umusaro ibyo bashaka bibashimishije urumva ni ingorane duhura no rero icyifuzo iyaba ni urabyashobokaga bakaza kureba ubushobozi bwo kwishyura nibyo uguriza usabira amafaranga ntibaza rero ngo barebe ibyo byose barebe n'ubushobozi wabona byakwishyura rwose kuko birapfa ubusa bitewe n'uko bitaturutunga nk'uko bikwiye ntabwo bifatwa neza uko bikwiye nk'iyo miti ntibiyibona ntabwo rero byakwera bitabona imiti ikindi tubonye isoko rishobotse ni byeze tukabona isoko
byakwishyura ndetse bikanatuzamura tukagira icyo twigezaho kindi kirekire ariko kubera izo mpamvu ebyiri imiti no kubura isoko izo mpamvu ni ebyiri zitukomereye twe bahinzi indi myaka yo ibishyimbo ibijumba birayi bibona isoko ko n'abaturage babigura bakabijyana hirya no hino bakabigura ariko nk'ibi bitumyire byacu bya kijyambere ntabwo ifite isoko rwose uyu munsi turi mu karere ka Bugesera aho tuganira n'umusaza mugabo Berchimas ku bihingwa bitandukanye ahinga byiganjemo imbuto turi mu murima ahingamo imbuto zitandukanye ariko ubu aha turi ni mu murima w'iminyembe ntabwo bigaragara ko hari iminyembe yeze ihari kubera bitewe n'igihe ariko yarayisaruye yatubwiye byinshi birebana n'ubu buhinzi bwe ariko ikibazo kinini avuga ko afite ni ikibazo cy'isoko avuga ko agurisha abaturage basanzwe nabo baza bakamusanga aho ngaho yangiza akabahereza bivuze ko nta soko rigaragara afite agemuraho ibi bihingwa bye aramutse aribonye ngo yatere imbere ku buryo bugaragara avuga ibibazo bindi bitandukanye birebana n'ubu buhinzi bwe akavuga yuko butajya burumba ariko kubera kutabona umuti avuga ko nabwo atabona umusaruro nk'uwo yagakwiriye kubona aramutse abonye imiti mu buryo buhagije yabona umusaruro urenzeho ikindi kibazo agaragaza n'icyuko atabasha guhabwa inguzanyo n'ibigo by'imari nyamara kubwe yivugira ko aramutse abonye inguzanyo yanayishyura ayo yaba akuye muri ubu buhinzi bwe Mu mbuto z'imyembe zimwe muzo uyu muhinzi avuga ko zibasirwa n'ubukoko iyo hatabahe kubona imiti ihagije hari uburyo atangiye kugerageza gukoresha bwo gutega cyangwa kwirukana isazi zituma iyi myembe yangirika burundu agahumba kandi yari yizeye umusaruro mugabo Berchimas nubwo akiri mu igerageza ry'ubwo buryo ngo yizeye ko hari icyo buzamugabanyirizaho akantu ni gashyashya bari bushakashatsi gwisazi iza ku kwangiza imbuto igakunda kuza mu ndabyo iyo zitangiye kurabya no guhungura isazi iragenda ajya muri izo ndabyo ikinjira mu miteja none igaturamo cyajya kwera kigasaduka aka ngaka kaba kari mu muti yasazi yanukirwa ni umutego yasazi yanukirwa nta kibi gikoze yitigende rwose yamagira ntibikikoze kazi kayo isubira inyuma ntabwo igifite ingufu zo gukora akazi mu mutego rero urinda izo mbuto ubuhinzi bw'imyembe ni bumwe mu bugomba kwitabwaho mu kubona imiti kuko nk'uyu urahangaha bivuze ngo uramutse utabonye imiti ihagije mu minsi mike waba nawe wahanutse nk'uko iyi iri hasi ahangaha yagiye yatakwa n'ubusimba buri muzasazi yatubwiraga igahungukira hasi itari yera ibi byose bikaba ari bimwe mu bimuteza igihombo Mugabo Berchimas ni umuhinzi ubona ko yabishyizemo imbaraga ze zose bidapfa gushoborwa na bose akorera ubu buhinzi bwe mu gice gikunda kubamo izuba ry'igihe kirekire kimwe mu bibazo abahinzi bakunda kugaragaza cyo kubura imvura uyu we yagerageje uburyo bwo kuhira nubwo abukora ku rwego rudateye imbere ariko ashyiraho imbaraga agacukura ibyobo bifata amazi ibyobo birebire biri mu shitingi bishobora gufata amazi menshi ashoboka avuga ko akoresha igihe cyose akajya yunganirwa n'imvura mu gihe cyayo ariko no mu gihe cy'amapfa agakomeza gukoresha amazi yaretse ni bumwe mu buryo nabwo budapfa gukoreshwa n'abahinzi nyamara babukeneye Uretse kuhira uyu muhinzi anakoresha inyongera musaruro gakondo agashyira imbaraga mu kuyitunganya aho acukura icyo bukirekire akayitunganyirizamo ikazamufasha nayo mu gihe kitari gito mu gihe hari bamwe babikora ariko mu gihe gito bakaba bacitse intege uyu muhinzi Berchimas mugabo ngo abikoze igihe kinini kandi azi umumaro wabyo mu gukoresha ifumbire nk'umuhinzi uyu
umuhinzi yanahawe inka na leta nk'igihembo cyo kwita ku buhinzi mu buryo buteye imbere. Ibi nabyo ngo byamwongereye imbaraga ndetse binamuha icyizere cyo gukomeza kwita kuri ubu buhinzi ngo bube ubw'umwuga, dore ko yanahise abona uburyo bwo kubona ifumbire ikomoka ku matungo nawe agakomeza kuyitaho kandi ikamufasha muri ubu buhinzi bwe. Mukaruzima Animal ni umuturanyi we nawe ukora akazi k'ubuhinzi ariko ku rwego ruciriritse, atangarira ubu buhinzi bw'uyu musaza Berchimas Mugabo. Gusa ngo agenda mwigiraho cyane ko ari nawe umufasha mu kubwitaho, kuko uyu musaza anagenda agera mu zabukuru. Avuga ko ari we mukiriya we wa mbere, ariko ngo iyo aguze anamuhira ubuntu kubwo kumufasha muri ubu buhinzi. Ndumuhinzi uhinga amasaka n'ibishyimbo gusa n'ibigori, ariko noneho urugwego rwa muze ntago ndarugeraho rwose, uretse ko amba hafi akanyigisha, aherutse no kumpingiye mwezi imboga zigera muri 30 ndazihinga zirakura, ubwo ndiho ndagenda gake gake nyine mwigiraho. Twari tuvuga ngo twigeze kubabona muri kumufasha kuhira, nubwo twabivuze mwatubwira kubera iki wari kumufasha? Iyo anyiyambaje akantu maho ndaza nkamufasha, nkuko wabibonye twariho tubikora nkamufasha kubera imbaraga nke siwe aragurisha, nanjye nijye wa mbere kubigura kuko sinareka kubivomera arije kenshi ubiryaho, kenshi singura rimwe akampa gatatu. Agaruka nawe ku kibazo uyu muhinzi Berchimas Mugabo avuga cyo kubura isoko, uyu muturanyi nawe ahamya ko nta masoko afite ndetse ngo bimutera agahinda iyo abonye umusaruro uri gupfa ubusa, cyane cyane nk'imyembe, mu gihe nawe ntacyo yamumarira mu kumushakira aho agurisha. Uyu musaza arimo aravuga ko nta soko rigaragara afite, avuga ati n'abaturage baza bakamugurira. Ni mwebwe avuga muza mukamugurira? Nkiriya myembe mperutse kugeramo sanga insazi ziraza kandi nkareba amaboko ye atakaza, nkumvaga ndakaranyishe, ariko ikimbabaza nuko nanjye ntarabona ubushobozi bwo kugira imbere ngo mushakire amasoko. Imboga zo zibona isoko pe, n'ibinyomoro ho gakeye, ariko imyembe cyane cyane, kuko ibifenesi hano muri mayange barabigura barabyumva, n'imyembe abana bacu turabagurira tugashaka tugateza muzehe imbere, ariko kimbabaza n'imyembe. Imyembe mito iragurwa, ariko iriya kubera ibihenze hani wacu kujya ngo uzarekure amafaranga 100 guri imyembe ni kibazo. Mukaruzima Anne Marie avuga ko kuba baturanye n'uyu muhinzi bibafitiye umumaro munini, asobanura mu ngeri zitandukanye harimo nuko babana mu matsinda atandukanye. Uyu mugore abereye umuyobozi ngo bimufasha rero gufasha abantu kumenya ubwiza bw'ubuhinzi busobanutse, akamaro kabwo mu kurwanya bwaki, ariko kandi bakanigaya iyo babonye ibikorwa by'uyu musaza bya buri munsi kandi ntambaraga abarusha, ngo hari icyo bigenda bihindura ku buzima bwabo rero, ngo kuko anabaha imbuto zo guhinga iyo batirangayeho. Abantu binanga suba babagira umutima wo kugura imboga cyangwa se kugura imbuto? Ubuhinzi bwe rero ntabwo turari imboga zifite, ntiturari ikinyomoro agifite, ntiturari umwembe, ntiturari imineke, mbega niba mwarebye sinzi afite ibintu byinshi cyane. Ariko ikindi kintu namushimira, hari nk'amatsinda ya Kea tubamo, muzehe nagejeje kumwegera mubwira ibijyanye n'amatsinda, ariko namushakaga kugira ngo anyegere amfashirize imbaga nyamwinshi muri aka kagari kugira ngo nabo bumve icyo ubuhinzi bumaze, ubuhinzi nk'ubu kugira ngo afashe kugira ngo turwanye bwake muri uyu murenge nyirizina, kugira ngo twe kuzabona ibara rya bwake kandi dufite amaboko mazima. Muzera abimfashamo tukajya muri amatsinda ya Kea akabidufashamo akamfasha tukigisha, noneho ubuzima bugakomeza. Baramwigiraho, hari abantu benshi bamaze kumwigiraho, hari n'amatsinda ya club y'isuku n'isukura no kurwanya imirire mibi, bajya baza bakareba akaduha ingemwe tugatera. Ubu nta muntu n'umwe udafite imboga kere kumwimukira, nyine ikintu byatwigisha uretse ko imyumvire y'abantu wese atari kimwe, ariko ababasha gutega amatwi muze n'abamureba n'abamusura batagenda kabisha, bavuga tese koko umusaza yarabyaye abana bose barashaka asigaye mu rugo wenyine, nakuzukuru kamwe yarabashije acukura ikidamu nk'icyo ubona
atera imyembe ibiti birenga ibihumbi ahinga isamba arayirangiza ariko abantu batoya ntitubishoboye kumva nawe afite agahinda nubwo muzatarabizi urakoze cyane Turashimye mwese mwabanye natwe muri gahunda za RTV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi twari mu karere ka Bugesera aho twaganiriye n'umuhinzi Berchimas Mugabo uhinga ubuhinzi bwiganjemo imbuto. Njye na Fulgence Hakizuwera, Imana ibarinde.